the heavens made. Uwiteka ni we waremye ijuru n'isi, kandi n'ingabo zo mu ijuru zose zibeshwaho n'umwuka wayo. Kuko yavuze bikaba, he commanded and it stood fast. Yarategetse birakomera. Ibibaho byose byaremwe na we, ari ibiri mu ijuru n'ibiri mu isi, visible and invisible. Ibiboneka n'ibitaboneka, baba abami, abakomeye, aboroheje n'abanyambaraga, ndetse n'abafite ububasha, bose baremwe n'Imana, kandi kubw'umugambi wayo. Yabanjirije byose, kandi byose bibeshwaho na we. So remember the Sabbath day to keep it holy. Rero wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi itandatu ujye ukora, aba ari yo ukoreramo imirimo yawe yose, ariko wa karindwi ni wo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose ukoramo, wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu. For in 6 days the Lord made heaven and earth. Kuko mu minsi itandatu ari yo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhuka ku munsi wa karindwi. Nicyo cyatumye Uwiteka aha umugisha umunsi w'isabato akaweza. God is good. Imana ni nziza. Mushobora gusubiza birenze uko nguko. Imana ni nziza. And all the time. Kandi bihe byose, yego niko biri. Ni bangahe muri mwebwe mukunda Imana, mbese mwazamura ibiganza byanyu, nanjye nkunda Uwiteka cyane kuko ari mwiza, ndamukunda kandi nishimira kubana nawe. Nshimira Imana ko ari Imana, kandi akaba nta yindi Imana ibaho. How was your week? Mbese icyumweru cyanyu cyari kimeze gite? Did you work hard? Mbese mwakoranye umwete? You know, lazy people cannot keep the Sabbath. Murabizi, abanebwe ntabwo bashobora kweza isabato. Ibyo mwarimu bizi. A lazy person cannot keep the Sabbath. Umuntu w'umunebwe ntabwo ashobora kubahiriza isabato. Because there's nothing to rest from. Kuko ntacyo ari buze kuruhuka. Ndizera rero ko mwakoranye umwete mu cyumweru gishize, kandi ndizera yuko mwahagarariye Imana neza. Dushimira Imana rero ko yongeye kuduhuriza hano. Numvise watanze ubuhamya hano mu mwanya ushize, ashima iby'Imana yamukoreye. Hari ibintu bikomeye n'ibyoroheje, tugeraho tukumva ko ari ibintu bisanzwe, bigomba kubaho uko byagenda kose. Ariko ntabwo dukwiye kwibwira dutyo. Bibiliya iravuga ngo, mushime ibihe byose. Ibihe byose dukwiye gushima Imana. Kuba mvuga, ni ishimwe nkwiriye gushima Imana. Mbese murankurikiye, kuba nshobora kunyeganyeza amaboko gutya, ngomba kubishimira Imana. Kubera ko hari abadashobora kugenza gutya. This is no joke. Ibi ngibi ntabwo ari imikino, kandi ntabwo ndi gukabya. Ahubwo ndagira ngo mbabwire ukuri yuko nta segonda na rimwe rishobora gucaho tutarikesheje Imana, bityo tugomba gushimira Yesu Kristo iteka ryose. Mu cyumweru gishize, icyuma kizana ubushyuhe mu rugo cyari cyapfuye, kandi byari mu bihe by'ubukonje bukomeye cyane. Muri ibyo byose ariko turacyari bazima. Murabona uwapfuye ntabwo ashobora kumva ko hari ubukonje. Umenya mutabyumvise. A dead person cannot feel cold. Umuntu wapfuye ntabwo ashobora kumva ubukonje. Bityo rero turashimira Imana yuko tukibasha kumva ubukonje. Ariko turushaho no kumushimira igihe hongeye gushyuha. Imana ni nziza cyane, ndayikunda. Kubadukurikiye mu buryo bw'ikoranabuhanga aho muri hose, tubashimiye cyane ko mwifatanyije natwe, kandi Imana ibahe umugisha mwinshi cyane, ndetse irusheho guha umugisha abana banyu. Numvise yuko dufite abashyitsi babiri uyu munsi. Hari umugabo waturutse muri California, kandi yaba ari hehe, ari hariya inyuma. Imana iguhe umugisha kuba wageze hano. Hari n'umukobwa waturutse muri Sunny Bahamas, wakoze kubwo kuza, kandi Imana iguhe umugisha. Is there anyone who's a guest we have not yet recognized? Mbese hari undi mushyitsi waba urimo hano tutavuze? Okay, ntawe. Twongere gushimira Imana kubw'umunsi wera w'isabato, kandi igihe kiraje vuba bidatinze, ubwo kubahiriza isabato bizaba ari igikorwa giteje akaga kubaho kwawe. Tugomba kuba bizerwa ku Mana ubu ngubu. Mureke mbabwire impamvu. Ntabwo nkunda kwigisha ibyigisho biri muri uwo mujyo, ariko ibinumvise bingarutsemo. Yesu Kristo yaravuze ngo, ukiranuka ku cyoroheje cyane, musoza iryo somo, abakiranutse no ku gikomeye. Bisobanuye yuko, Imana isuzuma njyewe nawe, igendeye gusa kuko twitwara, iyo bigeze ku bikorwa bitoya cyane. Noneho ikabona kumenya neza niba dushobora gukiranuka ku bikomeye cyane. Ibi mbibabwiriye yuko, igihe cy'amakuba kiri imbere yacu, ni igihe gikomeye cyane. Ibibazo turimo uyu munsi ni ibintu bitoya cyane, bitoya rwose, ubigereranyije n'amakuba ari imbere.
Niba tutabyitwayemo neza, Imana ubwo izahita ibibona neza yuko tudashobora kunesha ibihe by'amakuba akomeye. Hari ihame ry'ijuru rivuga ngo uko twitwara ku bintu bitoya cyane bigaragaza uko twitwara cyangwa se twakwitwara ku bintu bikomeye. Rero duharanire kuba bizerwa ku bintu byoroheje cyane kugira ngo Imana nibona ko ari ngombwa ko tuba tukiri bazima mu gihe cy'amakuba akomeye itazababazwa no kubona tuneshwa n'ayo makuba, ahubwo izatuvuge aya magambo nk'ayo yavuze kuri Aburahamu iti: I know him. Uyu nguyu ndamuzi. Icyigisho cyacu uyu munsi kiravuga ngo Principles for powerful praying. Amahame y'isengesho rifite imbaraga. If you are using a phone, make sure the volume is off. Niba uri gukoresha telefoni, menya neza yuko idasakuza kugira ngo utaza kurogoya abandi mu gihe turi gusenga, kandi Imana yacu igomba kubahwa. Icya kabiri ndabasaba ngo mu gihe mba ndi kuvuga munsengere, maze muvuge muti: Uwiteka, shyira amagambo yawe mu kanwa kuriya mubwiriza. Jeremiah chapter 1 verse 9, then the Lord put forth his hand and touched my mouth. Muri Yeremiya igice cya mbere y'umurongo wa 9 haranditse ngo Uwiteka ahera karambura ukuboko kwe yankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati: Nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe. Nuko rero ndifuza yuko Uwiteka ashyira amagambo ye mu kanwa kanjye. In Numbers 23 verse 5, the Bible says, then the Lord met Balaam. Mu Kubara igice cya 23 ku murongo wa 5 haranditse ngo maze Uwiteka ashyira ijambo mu kanwa ka Balaamu. Kandi Bibiliya nta kintu kizivuga kuri Balaamu, ndetse muzabisome mu rwa kabiri rwa Petero no mu gitabo cya Yuda. Nta kiza Bibiliya ivuga kuri Balaamu, ariko icyo tubonye cyo ni uko Uwiteka yashyize ijambo rye mu kanwa ka Balaamu. Ibyo bisobanuye yuko Imana ishobora gukoresha uwo ari we wese yahitamo. Ntukajye unenga abantu bitewe n'uko ubabonye, kuko Uwiteka ashobora gukoresha uwo ari we wese yahitamo kugira ngo asohoze imigambi ye. Rero natwe dusaba Uwiteka ngo ajye ashyira amagambo ye mu kanwa kacu. Hari igihe iyo tubwiriza tuyoborwa n'inarijye, maze tukibwira tuti ubutyoza nkoresha cyangwa se ukuvuga neza cyangwa se ukusobanura ibintu n'ibindi nk'ibyo nibyo bituma ijambo ry'Uwiteka ryumvikana. Oya rwose, kuba ufite mwuka wera byonyine nibyo bishobora gutuma ibyo ubwiriza bihindura abandi, naho ubwenge bwa kimuntu bwo ni ikizira ku Mana. Icya gatatu mbasaba ni ugutekereza. Mbese igihe Imana yatwaraga ubwenge bwa Nebukadinezari yabaye hate? Yabayeho nk'inyamaswa. Ubu bwenge bwo gutekereza dufite nibwo budutandukanya n'inyamaswa. Turamutse tudafite ubwo bwenge, ntacyo twaba dutandukaniyeho n'inyamaswa. Bityo rero mubashe gutekereza kandi mukoreshe ubwo bubasha bw'ubwenge. Yesaya igice cya mbere murongo 18 haranditse ngo nimuze tujye inama, niko Uwiteka avuga. Let's pray. Dear God, mureke dusenge. Mana nziza, tugushimiye kubw'ubuzima waduhaye kandi ibyo turabizirikana cyane. Tugushimiye kubw'uyu mudendezo wo gusenga dufite kandi tukibasha kubona muri kino gihugu. We thank you for our degree of health. Tugushimiye kubw'amagara mazima ugikomeje kuduha. Tugushimiye kandi kukiturinze twese. Ibyaha twagucumuyeho byose ubitubabarire, Mana nziza. Muri Mika igice cya 7:18 haratubwira ngo uri Imana yishimira kubabarira kandi nta bambe rikomeye cyane watugirira nko kutubabarira. Data, nicishije bugufi imbere yawe kandi ndakwinginze cyane kugira ngo nkoreshe. Nk'uko umucuranzi akoresha igicurangisho cye kitamurwanyije, niko nanjye ngusabye ngo nkoreshe. Umbwire icyo ngomba kuvuga, umbwire n'uko ngomba kukivuga, ndetse umbwire n'igihe ngomba kukivugiramo. Kuko ubizi neza igihe gikwiriye umuntu uri kumva aba akeneye iryo jambo. Turakwinginze Mwami Imana nziza ngo ntuduhire twenyine uyu mwanya, kuko hari n'abandi benshi cyane barahatandukanye mu isi bubahirije uyu munsi wawe w'isabato. Abo bose wabuha umugisha kandi wubahane natwe, ndetse ku bwa mwuka wawe wera imitima yacu ihurize hamwe ibumwe. Abizera bose bari mu bihe bikomeye, Mwami ubane nabo kandi ubafashe, ubahumurize nk'uko wabigenjereje Abisiraheli mu butayu. Uhire kino gihugu, ufashe n'abayobozi bacyo, ubibutse yuko gukiranuka ariko gushyira hejuru igihugu, ariko gukora ibyaha bikagikoza isoni. Ibyo kandi ntibinareba ibihugu gusa, ahubwo biranatureba twese umuntu ku giti cye. Uhire buri muntu wese n'igihugu adukurikiranye arimo mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ndasenze cyane kugira ngo ukoze ukuboko kwawe gukiza ku barwayi bose, worohereze abababaye ndetse n'abarembejwe n'indwara zitandukanye. Nuko Data, ndasenze cyane kugira ngo uyobore ibintu byose mu izina rya Yesu Kristo, kandi ubwoko bwawe bwose buvuge buti amen and amen. Amena, amena. Principles for what? Tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo amahame y'isengesho rifite imbaraga. Before we are mbere yuko tureba ayo mahame, let's find a biblical example of
Ndeka turebe urugero rwo muri Bibiliya rwo gusenga. Tujyane muri Matayo igice cya 14. Ndizere ko tutari buze kurenza isaha imwe mu kintu cyigisho uhereye ubu ngubu. Mwese muravuze ngo amena. Matthew, what chapter did I say? Matayo mvuze ko ari mu kihe gice, mu gice cya 14. Turahera ku murongo wa 22. Ndi gusoma mu ngere y'ibibiri ya King James. Niyo mfite hano. Matayo igice cya 14 umurongo wa 22 haranditse ngo: And straightway Jesus constrained his disciples to get into a ship. Uwo mwanya Yesu hatabigishwa be ngo bikire mu bwato babanze hakurya abone gusezerera abantu. Harakomeza ngo amaze kubasezerera aragenda azamuka umusozi wenyine ajya kugenza ate? To pray. Ajya gusenga. Harakomeza ngo bwari bugorobye ariyo wenyine. Hano dufite urugero rwo muri Bibiliya rwerekana Yesu Kristo asenga. And he sent the disciples away. He went up into the mountain by himself and he prayed. Kandi hano yabanje kubwira abigishwa ngo bagende, nuko ajya ku musozi ajya gusenga ari wenyine. Ni byiza gusengana n'umuryango, ni byiza kandi gusengana n'abizera, ariko nta kintu na kimwe kigomba gusimbura isengesho ryawe bwite ryo mu rwiherero uri kumwe n'Imana yawe. Nta kigomba gusimbura iryo sengesho. Yesu Kristo yohereje abigishwa be kugira ngo abashe kuvugana n'Imana ari wenyine. An example of praying. Urwo ni urugero rw'isengesho. Tujye muri Luka igice cya 11 duhere ku murongo wa mbere. Turi kwiga icyigisho kivuga ngo amahame y'isengesho rifite imbaraga. Luka igice cya 11 uhereye ku murongo wa mbere bibiri iravuga ngo: Nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa baramubwira ati: Data buja twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa be. None hano turabona Yesu Kristo asenga ari kumwe n'abandi. Yaba yarabasengeraga cyangwa se yarasenganaga nabo, ntabwo bisobanuyemo hano neza. Icyo tubonamo hano ni uko yari kumwe n'abandi. Muri Matayo igice cya 14 twabonye Yesu Kristo ajya gusenga wenyine. Luka igice cya 11 umurongo wa mbere tubonye Yesu Kristo asengana n'abandi. Reka tujye muri Luka igice cya 22 duhere ku murongo wa 41. Luka igice cya 22 uhereye ku murongo wa 41 haranditse ngo: And he was withdrawn from them about a stone's cast. Atandukana nabo umwanya ureshya n'ahaterwa ibuye, arapfukama arasenga ati: Data, nuwishaka undenze iki gikombe, ariko byeye kuba uko nshaka, ahubwo bibe uko ushaka. Aha rero turabona Yesu Kristo nanone yasenga. Now he had requested of the disciples. Aha yari yasabye abigishwa be kumuha amasengesho yo kumwunganira. Mbese turi kumwe. What did they do? Mbese icyo bakoze ni iki? Barasinziriye. Ubwo rero basinziriye mu gihe Kristo yasengaga, mu gihe bari bakwiye kuba nabo basenga ngo bunganire amasengesho ya Yesu Kristo. Rimwe na rimwe tuba dukeneye amasengesho yo kutwunganira. Amasengesho yanjye Imana izayumva igihe cyose, ariko Imana inezezwa cyane n'igihe amasengesho menshi arimo kudusabira. Ellen White says, when Paul was put into prison, God did not bring him out. Ellen White yaranditse ati, igihe Pawulo yashyirwaga muri gereza, Imana ntabwo yamukuyemo kubera ko itorero ry'intumwa ritasengeye Pawulo nk'uko ryasengeye Petero ari muri gereza. And so God left Paul in prison. Bityo rero Imana yarekeye Pawulo muri gereza. Ntabwo handitse ngo Imana yatereranye Pawulo kuko itorero ritamusengeye, ahubwo ngo ntabwo yamukuye muri gereza kubera ko itorero ritamusengeye. Ariko Pawulo ntabwo Imana yamuhanye. Nyamara Imana yakuye Petero muri gereza. Kubera iki? Kubera ko itorero ryose ryari huje icyo gihe, maze risengera Petero cyane. Rero, ushobora gutera abantu umubabaro bitewe n'uko utabasengera. Kudasengera abantu ni ukubakumirira umugisha ukomeye. Niyo mpamvu ukwiye kujya wibuka gusengera abantu. James chapter 5 verse 16. Yakobo igice cya 5 umurongo wa 16 haranditse ngo: Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Uko gusabirana no gusengera bagenzi bacu. Yesu Kristo mu gashyamba ka Getsemani yasenze Data. Rero turabona Yesu Kristo asenga muri Matayo igice cya 14, tukongera kumubona asenga muri Luka igice cya 11 ku murongo wa 1, turamubona kandi asenga muri Luka igice cya 22 umurongo wa 41 kugeza kwa 42. Reka noneho twongere turebe Yesu Kristo asenga. Muri Yohana igice cya 6 dukeneye guhamya neza ko imibereho ya Yesu Kristo yari imibereho isenga. Mbese mwageze muri Yohana igice cya 6 dusome duhereye ku murongo wa 8. Icyigisho cyacu kiravuga ngo amahame y'isengesho rifite imbaraga. Reka twongere dusenge. Data uri mu ijuru, ubwo nkomeje kwigisha kino cyigisho, ukumire kuba ari igihe wagaragara, ahubwo kugaragaza ubwiza bwawe iba ariyo ntego yanjye, kandi uhire ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. What book did I say? John. Mbese mvuze ikihe gitabo? Yohana igice cya 6 ku murongo wa 8. Mbese handitse ngo iki? Haranditse ngo:
One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, umwe mu bigishwa be ariwe Andrea mwene se wa Simoni Petero aramubwira ati hano hari umuhungu ufite imitsima itanu y'ingano n'ife ebyiri ariko ibyo byamarira icyo abantu bangana barya. Yesu Kristo amusubije ngo iki ku murongo ukurikira haranditse ngo Yesu arababwira ati nimwicaze abantu. Aho hantu hari ubwatsi bwinshi nuko abagabo baricara bari nk'ibihumbi bitanu. Dusome ku murongo ukurikiraho haravuga ngo Yesu yenda ya mitsima arayishimira ayigabanya bicaye. Uko gushimira gusobanuye uko yari arimo asenga. In the presence of a vast assembly, yari imbere y'iteraniro rishonje cyane. Rero ryari isengesho rihagarariye abo ngabo bose. Abo ko bari ibihumbi bitanu n'abagore babo n'abana babo bari bishingikirije gusa ku isengesho rya Yesu Kristo. Tujye mu rwambere rw'Abakorinto igice cya 11. Let's read from verse 23. Dusome duhere ku murongo wa 23. Turi kwiga icyigisho kivuga ngo amahame y'isengesho rifite imbaraga. Urwambere rw'Abakorinto igice cya 11 uhereye ku murongo wa 23. For I have received of the Lord, haranditse ngo nuko icyo nahawe n'umwami wacu kumenya nicyo nabahaye namwe yuko umwami Yesu ijoro bamugambaniyemo yenze iki yenze umutsima. Amaze kuwushimira arawumanyagura aravuga ati uyu ni umubiri wanjye watangiwe mujye mukora mutya kugira ngo munyibuke. Dufatanye gusoma ku murongo wa 25. Musome mwitonze amagambo abanza. Mbese avuga ngo iki? Haranditse ngo after the same manner also, arongera bigenza atyo no ku gikombe. Mbese ayo magambo asobanuye ngo iki? Arasobanuye ngo uko yabigenje barya umugati niko yabigenje no ku gikombe. Christ loved to pray. Can you say amen? Yesu Kristo yakundaga gusenga. Mbese twavuga ngo amena, yakundaga cyane gusenga. Tujye muri Yohani igice cya 17. Before we go to John 17, let's go to John 11. Ariko mbere yuko tujye muri Yohani igice cya 17, duhere muri Yohani igice cya 11. Icyigisho cyacu kiravuga ngo amahame y'isengesho rifite imbaraga. Tubanje gufata igihe tureba kuri Yesu Kristo. Kandi dukwiye guhanga amaso Kristo cyane. Because by beholding, kubera ko kubwo kwitegereza tugenza dute turahinduka. Yes, by the way, don't look at your problems too closely. Hagati aho rero ubwo ntukitegereze cyane ibibazo byawe. Understand what they are. Nibyo, sobanukirwa ibyari byo. Ariko uko uzarushaho kwitegereza ibibazo byawe cyane ubwo uzahinduka use nk'umunyabibazo. Ahubwo itegereze ku gisubizo. Igihe Abisirayeli baribwaga n'inzoka mu bisome mu kubara igice cya 21 kuva ku murongo wa 5 kugeza ku 9, Imana yabwiye Mose ngo cura inzoka mu muringa uyimanike ku giti ubwira Abisirayeli kuba ariyo bitegereza be kwitegereza ku nzoka zabariye. If you focus, nuhanga amaso yawe n'intekerezo zawe zose ku bibazo byawe aho kuyahanga Imana yo gisubizo cy'ibibazo, icyo gihe uzaba uri kuremereza ibibazo ufite. Buri gihe cyose tuba dufite ibyiringiro, ariko ibyiringiro ntabwo bituruka mu bibazo, ahubwo ibyiringiro bituruka mu bisubizo. Kandi inkomoko y'igisubizo kizima ni Imana. Utitaye ku makuba cyangwa ibikuremereye urimo, hanga amaso yawe Imana. Igihe imitwe itatu y'ingabo yari yarahiriye gutera Isiraheli mu gihe cya Yehoshafati, umwami Yehoshafati yateranyije Abayuda bose Yerusalemu gusenga. Kandi ku murongo wa 12 w'igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 20 yarasenze aravuga ngo Mana yacu ntiwakwemera kubahana, nta mbaraga dufite zarwanya izo ngabo nyinshi ziduteye kandi tuzi ko twagira, ariko ni wowe tugenje gute? Duhanze amaso. Hano rero hari imitwe itatu y'ingabo, ariko Yehoshafati we yihangiraga amaso Imana, kuko kureba ku ngabo zari zimuteye byo nta byiringiro yahabonaga kuko yari imitwe itatu, ahubwo yahanze amaso Imana. What book did I say to go to? Narimbabwiye ngo tujye muri Yohana igice cya kangahe? Igice cya 11. Dusome duhere ku murongo wa 39. Mbese Yohana igice cya 11 kizwi cyane ho iki? The resurrection of Lazarus. Kizwi cyane nk'umuzuko wa Lazaro. What's 1 Corinthians 13 well known for? Mbese urwambere rw'Abakorinto igice cya 13 hazwi cyane nk'iki? Love. Nk'igice kivuga ku rukundo. Mbese Matayo igice cya 14 hazwi cyane nk'iki? Nk'ibimenyetso byo mu minsi y'imperuka. Mbese Abaheburayo igice cya 11 hazwi cyane nk'iki? Nk'igice kivuga ibyo kwizera. Mbese Itangiriro igice cya mbere hazwi cyane nk'iki? Nk'igice kivuga iby'irema. Tujye muri Yohana rero igice cya 11 ku murongo wa 39. Uko mbireye ubu turacyafite iminota. Mbese iyo uvuga si ukuri? John 11 verse 39, Jesus said, Yohana igice cya 11 ku murongo wa 39 haranditse ngo Yesu arababwira ati nimukureho igitare. Marita mushiki w'uwapfuye aramubwira ati databuja none aranuka, kubera iki? Kuko amaze iminsi ine yapfuye. Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti niwizera urabona ubwiza bw'Imana? Nuko bakuraho igitare cy'aho uwapfuye yari ari. Dusoma amagambo akurikiraho aravuga ngo maze Yesu Kristo arararama aravuga ati Data ndagushimiye yuko unyumvise.
heard what? Mbese yumvise iki? Yumvise amasengesho ye. Dukomeze dusome haravuga ngo ubwanje that thou hearest me. Narinzi yuko nyumva iteka. Which means that Jesus was always. Ibyo bisobanuye ko Yesu Kristo yahoraga asenga. Bityo data wa twese yahoraga mwumva. Is there a verse that says pray without ceasing? Mbese bira ntitubwira ngo musenge ubudasiba. Wavuga yuko ibyo Yesu Kristo yabikoraga? Yego. Mbese natwe twabishobora? Yego. Iryo somo ntabwo rivuga ngo mupfukame musenge ubudasiba, ahubwo riravuga ngo musenge ubudasiba. Mu yandi magambo ri ku bwenge bwawe buhore busabana n'Imana. Colossians 3 verse 1. Mu Bakorosayi igice cya gatatu umurongo wa mbere haranditse ngo nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'intebe y'Imana. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mwisi. If your affections are on things above, kubera ko ibyo urangamiye niba ari byo mu ijuru, ni naho intekerezo zawe zizaba, kuko aho ubutunzi bw'umuntu buri, ni naho umutima uba. Ubwo rero njye nawe ntabwo dushobora gusenga ubudasiba, niba ibyifuzo byacu byose byerekeye ku biri mu isi, kuko aho niho umutima wacu uzaba. Iryo ni ihame ry'ibijyanye n'imitekerereze, ariko kandi igikomeye cyane ni ihame rya Bibiliya. I have a friend. Mfite inshuti yanjye yigeze kubona amafaranga. And he bought a fancy car, BMW. Nuko agura imodoka ihenze cyane yo mu bwoko bwa BMW kandi yajyaga anabwiriza imbere y'iteraniro. Twaraganiriye arambwira ati kuva nagura iriya modoka ntabwo nongeye kubona amahoro, kubera ko yahoraga ahangayikishijwe n'iki? N'imodoka ihenze. Ngo iyo yabaga ari kubwiriza maze akumva undi muntu araparitse, yahitaga yibwira ati ninde uparitse iruhande rw'imodoka yanjye? Iyo yumvaga hari ikintu gikoze ku kindi, yahitaga yibwira ati ninde ungongeye imodoka? Ikintu cyose cyabagaho yahitaga atekereza imodoka ye. Yarambwiye ati umutima wanjye wari waragiye. Muzi uburyo yakemuyemo icyo kibazo? Yagurishije iyo modoka maze agura iyindi ihendutse cyane kandi yari yaranakoreshejwe. Nuko rekera guhangayikira ya modoka yihenze. Igihe rero umutima utari ukiri ku modoka yongeye kugaruka kubwiriza afite ubwenge bwerekeye kuri Bibiliya. Rero tujye duhoza umutima ku biri hejuru mu ijuru. Kandi gusenga ubudasiba ntabwo ari ikintu gikomeye. Yesu aravuze ati narimbizi yuko unyumva iteka. Mbese ni ukubera iki? Ni ukubera ko Kristo yasengaga ubudasiba. Hagati aho ngaho hari icyo ngira ngo twongere turebe. Dusome nanone umurongo wa 42. And I knew. Haranditse ngo ubwanjye nzi yuko unyumva iteka. Mbese aho ni mu buryo bw'ibigaragara cyangwa ni mu buryo bw'igishushanyo? Ni mu bigaragara. Ibi mubyumve neza yuko data wa twese yahoraga yumva amasengesho ya Yesu Kristo. Noneho tujye muri Yohani igice cya 17. Ndizere yuko aya masomo ari buze kubaho ibyiringiro. Hano turabona Yesu Kristo asenga, kandi rino ryitwa isengesho ry'umutambyi mukuru. Ni igice cyiza cyane, mujye mugisoma kandi mugifate mu mutwe. Yohani igice cya 17 dusome ku murongo wa 9. Haranditse ngo ndabasengera, ubwo ni ukuvuga abigishwa, sinsengera ab'isi ahubwo ndasengera abo wampaye, kuko ari abawe kandi ibyanjye byose ni ibyawe, n'ibyawe nabyo ni ibyanjye, kandi nubahirijwe muri bo. Yesu Kristo hano yaravuze ati ubu ngubu ntabwo ndi gusengera ab'isi ahubwo ndasengera abigishwa banjye. Hano bari bangahe? Bari 11. Kubera ko Yuda yari yagiye gukora umurimo we mubi. Mbese murabyibuka? Kandi yari atarasimbuzwa, kuko yasimbujwe mu byakozwe n'intumwa mu gice cya mbere. Yesu Kristo rero yasengeraga abigishwa be. Noneho tujye ku murongo 20. Tugomba gusoma iryo somo. Mbese handitse ngo iki? Haranditse ngo sinsengera aba bonyine ahubwo ndasengera n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo. Mbese ubwo yarashyizemo n'abandi? Natwe. What which means this? Ibyo bisobanuye yuko natwe Kristo yaradusengeraga. Mbese isengesho rya Yesu Kristo ryabura kumvuga rite mu gihe data wa twese amwumva iteka? You heard what I said? Mbese icyo mvuze muracyumvise? Jesus Christ prayed for you. Yesu Kristo yaragusengeraga. What did he say? Yavuze ngo iki? Go to verse 14. Mujye ku murongo wa 14. Nuwa 15. Muri Yohani igice cya 17 dusome ku murongo 15. Haranditse ngo sinsaba ko bakura mu isi ahubwo barinde umubi. Dufatanye kumva rya sengesho riri mu byanditswe byera. Riravuga ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nkuko biba mu ijuru. Uduhe ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Forgive us our debts. Uduharire imyenda yacu nkuko natwe duharira imyenda abayitubereyemo. Ntuduhane mu bitwoshya ahubwo udukize umubi. Tube duhagarariye aho ngaho.
isengesho ryacu rusange riravuga ngo udukize umubi. Nimwumve rero Yesu Kristo asenga muri Yohana igice cya 17 ku murongo wa 15 yaravuze ngo sinsaba kubakura mu isi ahubwo barinde umubi. Umwe watwigishije gusenga tuti tujye dusaba kugira ngo dukizwe umubi ni nawe wasenze data ati ubarinde umubi. None rero njye nkunda kwigisha ibyigisho bitandukanye mu cyigisho kimwe. Mwongere mwumve uyu murongo wa 15 haranditse ngo singusaba yuko bakura mu isi ahubwo ubarinde umubi. Ikibazo ntabwo ari ukuba mu isi irimo abanyabyaha. Ikibazo ntabwo ari ukubana n'abagira ibiganiro bibi. Ikibazo ntabwo ari uko turanye n'abanyabyaha. Ikibazo ntabwo ari uko hari ibyo utarabona. Ahubwo haranditse ngo ubarinde umubi bakiri hano mu isi. Turacyareba Yesu Kristo asenga data wa twese. Ni we cyitegererezo cyacu mu gusenga. Tujye ku murongo wa 17. Mumfashe kuvuga iryo somo. Murimbwire mutarisoma. Mbese rivuga ngo iki? Ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Yesu Kristo asenze data wa twese atyo, kandi ku murongo wa 20 yavuze ngo, iri ntabwo ari isengesho nsengera abari hano gusa, ahubwo ndasengera n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo, mu binyejana byose byari kuzakurikiraho, kugeza muri uyu mwaka wa 2024. Rero natwe turi muri abo ngabo. Ubereshe ukuri kwawe, ijambo ryawe ni ryo kuri. Uwiteka ntabwo ushobora kukweza ukizera yuko umunsi w'icyumweru dimanche ariwo sabato. Kubera ko uwiteka ntawe yeza akizera ibinyoma, mbese ndi kwibwira? Haranditse ngo ubereshe ukuri kwawe, ijambo ryawe ni ryo kuri. Niba wizera ko uwapfuye ahita ajya mu ijuru cyangwa ikuzimu uwo mwanya akimara gupfa, ubwo ntabwo ushobora kwezwa. Kubera ko uko nguko atari ukuri, ino ntabwo ari ingingo isanzwe, ahubwo ni ingingo yo gupfa no gukira. Kwemera ukuri cyangwa se kukwanga ni ingingo yo gupfa no gukira. Rero haranditse ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Rero ukwezwa nibwo bushake bw'Imana kuri twebwe. Urwambere rw'Abatesalonike igice cya 4 ku murongo wa 3 haranditse ngo icyo Imana ishaka ni iki? Ni ukwezwa kwanyu. Rero twezwa n'ukuri. Kuri mwebwe munkurikiye mushobora kuba muramya ku cyumweru, ndababwira ngo Imana irabakunda, ariko ntabwo ikunda ikinyoma. Ugomba guhindura, kuko nta somo na rimwe muri Bibiliya rishyigikira ko umunsi w'icyumweru dimanche ari wo munsi w'isabato. Mbese murankurikiye? Nta na rimwe rwose. Ibi mbivuga hafi ya buri gihe iyo nigisha, kubera ko mbizi neza ko iki ari ikinyoma cyiganje cyane mu Bukristo, kandi kigomba kurwanywa cyane uko bwije n'uko bukeye, kuko hari abantu bakunda Imana koko ariko bafite ubwenge bugikomeye mu kinyoma. Rero ugomba kurwanya ikinyoma umunsi ku wundi. Bibiliya iravuga ngo ubereshe ukuri. Rero twabonye Yesu Kristo nk'umuntu wasengaga ubudasiba. Reka rero turebe kuri ya mahame y'isengesho rifite imbaraga. Ndababwira 3 cyangwa 4 ubundi dusoze, kandi ayo nayaboneka mu mibereho ya Yesu Kristo. Reka twongere dusenge. Data uri mu ijuru, wumvikanisha aya magambo yawe ngiye kuvuga mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tujye muri Yohana igice cya 15. Yohana 15. Kino gitabo cya Yohana kiri mu bitabo nkunda cyane muri Bibiliya, kubera ko cyanditswe n'umwigishwa warushaga abandi bose kwegera Yesu Kristo. Rero yagize amahirwe yo kumenya neza Yesu Kristo ari we, kandi yakundaga kwigira ku birenge bya Yesu Kristo cyane ahari kurusha abandi bose. Bibiliya iravuga ngo yiberaga mu gituza cye. Bene uwo ntashobora kunyeganyezwa. Mbese mwageze aho nababwiye? Tujye mu gitabo cya Yohana mu gice cya kangahe? Cya 15. Dusome ku murongo wa 7. Dufatanye gusoma. Haranditse ngo nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Abantu benshi bajya bambaza bati kuki Imana idasubiza amasengesho yanjye, kandi icyo ni ikibazo cyiza. Bati mpora nsenga ariko Imana ntinsubiza. Bene abo nimwumve Yohana igice cya 15 ku murongo wa 7 uko bavuga. Nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Benshi nabo bakoresha iri somo bavuga bati ubwo icyo nsaba Imana cyose izakimpa. Ariko kwizera kuzima ntabwo ari ukwizera ko Imana izakora ibyo wavuze. Ahubwo kwizera kuzima ni ukwizera yuko Imana izakora ibyo yavuze. Murabyumvise?
Reka mbisubiremo nitonze. Kubera ko numvise benshi bavuga bati mpora nsenga Imana buri munsi ariko ntabwo igisubiza ibyo nyisaba. Faith is not believing God will do what you say. Ukwizera kuzima ntabwo ari ukwizera ko Imana izakora ibyo wowe wavuze. Because Romans 8:26 says, kubera ko mu Baroma igice cya 8 ku murongo wa 26 hatubwira yuko twebwe tutazi uko dukwiriye gusenga. Ahubwo kwizera kuzima ni ukwizera yuko Imana izakora ibyo yavuze. None ni gute tumenya ibyo Imana yavuze? Ni mu ijambo ryayo. Noneho nimwumve muri Yohana igice cya 15 ku murongo wa 7 uko havuga. Haranditse ngo nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Rero ijambo ry'Imana ni rizima. Ubwo nibwo busobanuro bwiza nakoresha. Ijambo ry'Imana ni rizima. Tujye muri Yohana igice cya 6 ku murongo wa 63. Ingingo yacu iravuga ngo amahame y'isengesho rifite imbaraga. Yohana 6 murongo wa 63. Mwahageze? It is the spirit that quickeneth. Haranditse ngo umwuka ni utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Mbese iryo jambo ngo utanga risobanuye iki? Risobanuye ko ari ukuzana ubuzima. Haranditse nanone ngo Imana izacyura urubanza abazima n'abapfuye. Ubwo rero hano dukura ubugingo. Haranditse ngo umwuka ni utanga ubugingo cyangwa se ni utanga ubuzima, umubiri ntacyo umaze. Mbese umwuka akora iki? Atanga ubugingo, ubwo azana ubuzima. Noneho dusoza iryo somo riravuga ngo amagambo mbabwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Iri jambo mureba aha mu buryo twakwita bw'igitangaza ariko kandi twemera ni ubugingo. Ndamutse mbwiye umuntu wa mbere urakaye mu isi nti mfite umuti wavura ikibazo cy'imitekerereze yawe, uwo muti ugatuma mu maso hawe hahinduka, uburaka rufite bukarangira, ibyo uvuga bikaba ari bizima, maze ibitekerezo bitunganye bikakwinjiramo. Aramutse yumvise neza ibyo mubwiye kandi ndi kumwigisha ijambo ry'Imana, impinduka y'igitangaza yaba muri we. Umubiri we waba mwiza cyane ukagira imbaraga, kuko ibimuhangayikisha byahita bishira. Yatangira kumwenyura, umucyo wamurikira mu maso he. Kubera iki? Kubera ko hari uwaba umubwiye ijambo ry'Imana. Nubwira umwana wawe uti ni wowe mwana w'igicucu nabonye mu bo mfite bose, iryo jambo rizaguma muri we hafi ubuzima bwe bwose kandi bizamuca intege rwose. Azajya mu ishuri ajya atsindwa, ntagira ubushake bwo kwiga Bibiliya. Mbese murankurikiye bitewe n'ijambo mubwiye gusa. Amagambo rero agira imbaraga. Rero Yesu Kristo yaravuze ngo amagambo mbabwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Rero kandi yaravuze ngo nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe. Mbese nahe magambo? Ni amagambo y'ubugingo. Ndetse nahe magambo? Ni amagambo y'umwuka. Muri Yesaya igice cya 30 ku murongo wa 21 haranditse ngo kandi nimujya kunyura iburyo cyangwa ibumoso, amatwi yawe azajya yumva ijambo riguturutse inyuma rivuga riti iyi niyo nzira muba ariyo mukomeza. Mbese iryo jwi muzi ryari ryo? Ni ijwi rya Mwuka Wera rivugira mu ijambo ry'Imana. Turi kwiga amahame y'isengesho rifite imbaraga. Yesu Kristo yaratubwiye ngo amagambo ye agomba kuguma muri twe. Mbese iryo jambo kuguma risobanuye iki? Ni uguhora aho hantu cyangwa se kutahava, ni ukuhakomereza ndetse ni ukuhashikama. Ntabwo ari ukugenda ugaruka, ahubwo ni ukuguma aho ngaho ukahakomereza kandi ukahashikama. Ubwo rero amagambo y'Imana agomba guhora ari mazima muri twebwe. Iryo jambo ry'Imana ni ryo rizagutegeka ukusenga. Umenya mutabyumvise, ijambo ry'Imana riri muri twebwe ni ryo rizatwigisha uko dukwiye gusenga, kuko twebwe ubwacu tutazi uko dukwiriye gusenga. Musome mu Baroma igice cya 8 murongo wa 26. Ikinyuranyo cy'ibyo rero ni ugusenga dukurikije ijambo ry'Imana. Ubwo rero ihame rya mbere ni iri, ni ukuguma mu ijambo ry'Imana. Guma mu ijambo ry'Imana. Iryo jambo ni ryo rizakuyobora. Zaburi 119 umurongo w'ijana na 130 haranditse ngo guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo, guhabaswa ubwenge. Ijambo ry'Imana rimurikira ubwenge maze bugashobora gutekereza ibyiza. Iyo Bibiliya ivuze ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ntabwo ari ibi birenge bigaragara, ahubwo ni ubwenge. Ubwo rero ushobora gufata imyanzuro imurikiwe n'Imana igihe ukurikije ukuri kwa Bibiliya. Reka turebe ihame rya kabiri. Ni ihame ryitwa kumvira. Tujye mu rwambere rwa Yohana igice cya 3. Icyigisho cyacu kiravuga ngo amahame y'isengesho rifite imbaraga. Urwambere rwa Yohana igice cya 3. Dufatanye gusoma ku murongo wa 22.
Mbese mwahageze? Mu rwambere rwa Yohana igice cya gatatu umurongo wa 22, uwanditse icyo gitabo kandi ni nawe wanditse ubutumwa bwiza bwa Yohana, anandika urwandiko rwa mbere rwa Yohana, urwa kabiri rwa Yohana n'urwa gatatu rwa Yohana, anandika igitabo cy'ibyahishuwe. Rero iryo somo riravuga ngo, and whatsoever we ask, kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo, kubera iki? Because we keep his commandments, go on, kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. None mbese twavuze ngo data twese horaga yumva amasengesho ya Yesu Kristo? Igisubizo ni yego. Mwumva ikintu kimwe gikomeye hano mu rwambere rwa Yohana igice cya gatatu ku murongo 22. Turasabwa kumvira amategeko y'Imana kandi tugakora ibishimwa imbere y'Imana niba dushaka yuko amasengesho yacu yumvirwa. Tugene muri Yohana igice cya 8 ku murongo 29. Mwageze muri Yohana igice cya 8 umurongo 29, dufatanye gusoma. Mbese bavuga ngo iki? Haranditse ngo, and he that sent me is with me, kandi uwantumye turi kumwe ntiyansize jyenyine. Uwo ni data wa twese yavugaga. Arakomeza ati, kuko mpora nkora ibyo ashima. Jesus said, I always do what pleases God. Rero Yesu Kristo aravuze ngo mpora nkora iby'Imana ishima. Tugaruke mu rwambere rwa Yohana igice cya gatatu, twongere dusome ku murongo 22. Haranditse ngo, kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo, kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. Ikibazo ni iki ngiki? Mbese nuko iki data wa twese yahoraga yumva amasengesho ya Yesu Kristo? Nuko Yesu Kristo yahoraga akora ibyo data wa twese ashima, mu yandi magambo yarumviraga. By the way, obedience is a foundation for every blessing. Hagataho ngaho kandi kumvira ni rwo rufatiro rwo kubona umugisha uwo ari wo wose w'Imana. Mukeneye gufata igihe gihagije cyo gutekereza kuri ibyo. Ukumvira ni ryo buye ry'urufatiro rwo kugira ngo uhabwe umugisha uwo ari wo wose n'Imana. So we have obey. Rero dufite ihame rya kabiri ryitwa kumvira. Icyo usaba Imana cyose, banza usuzume niba wumvira Imana. Ikibazo gikomeye mu Bukristo ni uko usanga buri dini ryose ryubakira imyizerere yaryo ku isomo rimwe gusa. Hari amadini yubakira imyizerere yabo ku byerekeranye n'ibyo kurya gusa, nk'isomo ryo mu rwambere rwa Timoteyo igice cya 4:4, ahanditse ngo iby'Imana yaremye byose ni byiza. Iryo rikaba isomo rimwe bakoresha gusa, bagashyigikira kurya ingurube, inkwavu n'izindi nyama zose, kandi byarabuzanyijwe. The Seventh-day Adventist Church does not build its theology on one verse. Itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi ntabwo ryubakira imyizerere yaryo ku isomo rimwe gusa, ahubwo ihame tugenderaho ni uko aha tugomba kwakura bike na hariya tukakura bike, isomo ku isomo, umurongo ku murongo, ijambo ku ijambo. Nusoma Yohana 15:7, uzabona yuko handitse ngo, nimuguma muri jye amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe ibyo mushaka byose muzabihabwa. Hari abahita bavuga bati, ubwo ikintu cyose nsaba Imana izahita ikimpa. Ariko aho ngaho ntabwo bajya bita ibikubiye muri rya somo tumaze kubona ryo mu rwambere rwa Yohana igice cya gatatu ku murongo 22. Hari igisabwa ari cyo kumvira amategeko y'Imana. Imana ntacyo ishobora guha utumvira. Because disobedience is lack of faith. Kubera ko kutumvira ari ukubura kwizera. Mbese murankurikiye, ukutumvira ni igikorwa cyo kutizera. Buri gihe cyose utumviye Imana uba ugaragaje ko utizera Imana, kubera ko ntabwo ushobora kuba umuntu wizera by'ukuri kandi guhe n'umuntu ukora ibyaha icyarimwe, ntabwo bishoboka. Are you with me? Mbese turacyari kumwe? Ntabwo ushobora gusenga kandi ngo ukore ibyaha icyarimwe. Ariko ndavuga gusenga guhuje na Bibiliya. Niba usenga ngo Mana mfashe inzu ishye, ibyo ntabwo ari byo ndi kuvuga. Ndavuga ko udashobora gusenga by'ukuri kandi ngo ukore ibyaha icyarimwe. Ntabwo rero ushobora no kwizera kandi ngo ucumure icyarimwe. Rero nubwo rya somo ryo muri Yohana 15:7 ari ry'ukuri 100%, ntabwo rishobora gutandukanywa n'urwa mbere rwa Yohana igice cya gatatu ku murongo 22. Ntirishobora no gutandukanywa n'imigani 28:9. Mureke tujye naho ngaho, turi kwiga amahame y'isengesho rifite imbaraga. Proverbs 28:9. Imigani 28:9. Are you there? Mwahageze? Dufatanye gusoma. Handitse ngo iki? Haranditse ngo, he that turneth away his ear from hearing the law, uwizewe amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira. Hari igihe umuntu ashobora kuba ari umuntu usenga atuje kandi yitonze, ariko hari igihe bene uwo nguwo yaba ari gukora igikorwa kizira imbere y'Imana, akaba ari gukora iby'Imana itemera.
Haranditse ngo uwizewe amatwi ngo atumva amategeko. Gusenga kwe ni ikizira. Abadivantiste bari mu bantu ba mbere bumva cyane iri somo nabi kandi bibwira yuko baryumva neza. Iyo barisoma baryumva batya. Baryumva muri ubu buryo ngo uwizewe amatwi ngo atubahiriza isabato, gusenga kwe nako ni ikizira. Ibyo ntacyo bitwaye. Kuko isabato nayo ni rimwe mu mategeko 10 y'Imana. Ariko se ni ryo tegeko ry'Imana ryonyine? Igisubizo ni oya. Hari n'ayandi mategeko 9 ariwe arivuga. Rero iyo usomye iri somo ukumva yuko rireba abandi gusa, uba wataye umurongo waryo. Haranditse ngo uwizewe amatwi ngo atumva amategeko, ubwo ni yayandi yose uko ari 10, gusenga kwe nako ni ikizira. Reka kandi babwire inkuru. Mperutse kuba ndi muri Detroit, muri leta ya Michigan, bamwe muri mwe muranabyibuka. Nari mpafite amateraniro. Nuko umukobwa umwe aza mu ijoro rimwe ry'amateraniro. Ndetse ntiyaje umunsi umwe gusa, ahubwo yamaze icyumweru cyose aza. Twize ingingo zo kwitungira amagara mazima no kugira imirire iboneye, nuko atashye ajya muri frigo ye, akuramo ibintu byose yari yize mu materaniro ko ari bibi ku buzima, aragenda arabijugunya, azana ibyiza ku buzima. Nuko rwose atangira guhinduka. Yarambwiraga ati ni ibyigisho byiza. Igihe nigishaga icyigisho cy'isabato, hari ku musozo w'icyumweru cya mbere, yaragiye ntiyongera kugaruka. Rero narampamagaye ndamubwira nti ndashaka yuko tuganira. Duhuye ndamubwira nti mushiki wanjye twaragukumbuye twarakubuze. Arambwira ati mubwiriza butumwa, ntabwo nshobora gukomeza kwicara imbere yawe numva ibyigisho kandi ntafata umwanzuro. Rero ntabwo nzagaruka. Ati ibyo wigisha ndabizi yuko ari ukuri, ariko ntabwo nshaka kubikurikiza. Uwizewe amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira. Ndetse aya mategeko niyo soko yakabaye, kuko agaragaza ubushake bw'Imana. Rero haranditse ngo bene uwo nguwo, gusenga kwe ni ikizira imbere y'Imana. Kandi ikizira bisobanuye icyaha gikomeye cyane mu maso y'Imana. Ibaze kubona umuntu yibwira ko ari gusenga, ariko Imana ikamubona ko ari gukora icyaha gikomeye cyane imbere yayo. Tumaze kubona amahame abiri y'isengesho rizima. Mbese ihame rya mbere ni irihe? Ni ukuguma mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rigomba guhora mu bwenge bwacu, rikaba ari naryo ritwigisha uko tugomba gusenga. Kubera ko tudashobora kuburana n'isomo riri mu Baroma igice cya 8:26, riravuga ngo twebwe ubwacu ntabwo tuzi uko dukwiriye gusenga. Ijambo ry'Imana rero rizaduha amabwiriza. Uko ni ko Imana yavuze. Mperutse kwakira ubutumwa mu minsi ibiri ishize, bumbaza buti mbese iby'inzozi n'amayerekwa ubivugaho iki? Abantu bagendeye ku nzozi n'amayerekwa babona muri ino minsi yacu, ubwo ntibyaba bikiri ngombwa kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Nabwiye wari unyandikiye nti inzira nyamukuru Imana ivuganiramo n'abantu muri iyi minsi ni ijambo ryayo. Mu bihe bya Aburahamu nta Bibiliya yabagaho, mu bihe bya Nowa nta Bibiliya yabagaho, ndetse no mu bindi bihe bitandukanye bya kera nta Bibiliya yabagaho. Uyu munsi dufite ijambo ry'Imana. None ni iki gituma mukenera inzozi? Ubushake bw'Imana bwose uko bwakabaye buhishurirwa mu ijambo ryayo. Ibyo Imana isaba byose nta na kimwe gisigaye, ndetse n'ibyo yifuza kutubwira byose nta na kimwe gisigaye, biboneka muri iri jambo ryayo. Tugomba kwizera iri jambo. Kandi hagati aho, intego nyamukuru yo kwiga ijambo ry'Imana ni ukugira ngo umenye ubushake bwayo mu buzima bwawe. Kandi ibyo Imana ishaka byose biboneka mu ijambo ryayo. Igihe cyose uzareka ijambo ry'Imana ukajya kwishingikiriza ku bimenyetso n'amayerekwa, uzaba uri kujya ku rubuga ruteje akaga. Ntabwo ndi guhakana ko Imana ishobora kuguha inzozi, ariko icyo mvuga gikomeye ni uko uburyo bw'Imana bwo kuvugana natwe ni muri iri jambo ryayo. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ijambo ry'Uwiteka risumba byose. Ntabwo handitse ngo inzozi atanga zisumba byose, ahubwo ijambo rye ni ryo riri hejuru ya byose. Niwiga neza kandi ugakurikiza ijambo ry'Imana, Imana izavugana nawe, kubera ko ijambo ryayo ari ryo jwi ryayo. Ihame rya kabiri twabonye ko ari irihe? Ni ukumvira Imana. Mureke mbabaze kino kibazo, ariko ntimunsubize. Haba hari ahantu runaka mu mibereho yawe ubona utumvira Imana? Mubitekerezeho, ariko ntimunsubize. Niba hahari, icyo ugomba gukora ni iki? Ugomba guhinduka, ariko kandi ufashijwe n'Imana. Reka tujye ku ihame rya gatatu. Mujye muri Mariko igice cya 11. Ntabwo ndibuze kubatindira, mu kanya turagera ku musozo. Harabura iminota itari burenge 20. Ijambo mbabwiye ndagerageza ndebe uko ndikomeza. Mbese mvuze ikihe gitabo? Mariko igice cya 11, dusome duhereye ku murongo wa 23. Mwahageze?
abadukurikiye mu buryo bw'ikoranabuhanga namwe ndizere ko tukiri kumwe. Reka nongere nsenge. Data, ubu ndasatira umusozo, ndakwinginze ngo ukomeze kubana nanjye, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Dufatanye gusoma, haranditse ngo, whosoever shall say unto this mountain. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shinguka hano utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Yesu Kristo aravuze ngo uramutse ubwiye umusozi uti va hano, ariko ntushidikanye mu mutima, byashoboka. Ni bangahe ubu bamaze gushidikanya bibaza niba ibyo bintu byashoboka? Na magingo aya tumaze gusomera isomo ritubuza gushidikanya, umenya ari hafi ya twese. None ubwo Imana iradusaba gushidikanya bingana iki? Bingana na zero. Mbese ubwo ijanisha ryo kwizera dukeneye ni kangahe? Ni ijana ku ijana. None niba kwizera ufite ari gukeya bingana gutya, ushobora kuguha Imana ijana ku ijana. Umenye mutabyumvise. Iri ni icupa, ni ringi ni icupa. Mbese mucupa arangana? Oya. Ndamutse nujuje rino cupa amazi, mbese ryaba ryuzuye? Yego. Mbese iri naryo ndyujuje amazi, naryo ryaba ryuzuye? Yego. Iryaba ririmo amazi menshi niri? Niri ngiri. Ikindi kibazo. Yose yaba yuzuye ku rwego rwayo? Yego. Nubwo yose atarimo amazi angana, ariko yose yaba yuzuye. No kwizera rero gushobora kuba kutangana, ariko kwizera kose kugomba kuba kuzuye. Igikenewe cyane kurusha ibindi rero ni ukugira ukwizera kuzuye. Mbese murankurikiye? Is Enoch saved, yes or no? Mbese Enoki yarakijijwe? Munsubize yego cyangwa oya. Yego. Mbese igisambo ku musaraba nacyo cyarakijijwe? Yego. Mbese ninde wakijijwe kurusha undi? Bose barakijijwe kimwe, kuko bose bafite ubwami bwo mu ijuru. Ariko ninde wabayeho imibereho yera? Ni Enoki. None Yesu Kristo yaravuze ngo ntimugashidikanye, bisobanuye ngo niba kwizera ufite ari gukeya bingana gutya, gukoresha uko nguko. Mbese murankurikiye? Ntukagire ukwizera wizigamira, kuko ntabwo turi amabanki. Koresha kwizera kose ufite. Niba kwizera ufite ari kunini bingana gutya, gukoreshe kose. Ntugashidikanye na gatoya. Reka ibyo tubishyigikize Bibiliya. Let's go to Acts chapter 8. Let's read from verse 36. Tujye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 8 umurongo 36. Mbese icyo gice kizweho cyane kuki? Kizweho wa mugabo wo muri Afurika wagenderaga mu igare rikururwa n'amafarashi. Ninde? Ni umunyayetiyopiya w'inkoni. Mbese mwageze mu byakozwe n'intumwa igice cya 8 umurongo 36. Dufatanye gusoma, haranditse ngo bakigenda mu nzira bagera ku mazi, iyo nkoni iramubaza iti dore amazi, ikimbuza kubatizwa ni iki? Nuko Filipo abigenza ate? Yamubwiye ngo iki? Yaramubwiye ngo niba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka. Icyo ni nacyo Kristo yavuze. Yesu yavuze ati ntimugashidikanye. None Filipo aravuze ati mwizere n'umutima wanyu wose. Ibyo ni ibintu bimwe. Imana ntabwo ishobora kugororera ushidikanya, kuko gushidikanya ari ukubabaza Imana. Tujye mu gitabo cya Yakobo intumwa ya Yesu. Turi kwiga amahame y'isengesho rifite imbaraga. Yakobo igice cya mbere dusome ku murongo wa 5. Mwahageze? Mwese mwaba mwahageze? Dufatanye gusoma, haranditse ngo if any of you lack wisdom, let him ask of God. Ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuze ubwenge, abusaba Imana, iha abantu bose itimana, itishama, kandi azabuhabwa. Ku murongo ukurikiraho, hahita haza ikigombero. Dufatanye gusoma ku murongo wa 6, haranditse ngo, ariko rero asabe yizeye, ari ntacyo ashidikanya. Tube duhagarariye hano. Yesu Kristo yaravuze ati, ntimugashidikanye. Filipo nawe aravuga ati, mwizere n'umutima wanyu wose. Yakobo aravuze ati ntagire icyo washidikanya. That's how we're to pray. Uko niko tugomba gusenga. Tugomba kwizera yuko that God can do. Imana ifite ubushobozi bwo gukora igikwiriye gukorwa. Urabona, ukwizera ntabwo kuba mu masengesho yawe, kandi ukwizera ntabwo kuba muri wowe, ahubwo ukwizera kuba mu Mana. Kandi niba dushaka kugira ukwizera nyako, tugomba kwizera ibyanditse mu ijambo ry'Imana. Ihame rya mbere twabonye ko ari iki?
Musubiremo. Stay in the word of God. No kuguma mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryo murongo duha amabwiriza, bityo rero tugomba kuguma mu ijambo ry'Imana. Ntabwo ari gihe twicaye turyiga gusa, ahubwo rigomba guhinduka ihame ryo muri twe, rihora riyobora ubugingo bwacu. Ihame rya kabiri. Obey God. No kumvira Imana. In how many things? Mu bintu bingana iki? Mu bintu byose. Ni ukuvuga ibyo maze kumenya byose. Nta muntu uzi byose, ariko ibyo maze kumenya byose ku Mana, ugomba kubyumvira. Yesu Kristo yumviraga Imana, nicyo cyatumye avuga ati, Data ahora anyumva. Urwambere rwa Yohana igice cya gatatu, ku murongo wa 22 haranditse ngo, kandi ibyo dusaba byose tubihabwa nayo, kuko twitondera amategeko yayo, tugakora ibishimwa imbere yayo. None ni gutumenya ibintu bishimwa imbere y'Imana, ni ukubikora mu ijambo ry'Imana. Hari icyo nagiye kubabwira, ariko kandi reka nkibabwire. Byashimisha Imana, tugiye tugira igihe cyo guteranira hamwe amaso ku maso. Bibiliya iravuga ngo, ntimukirengagize guteranira hamwe. Rero byanezeza Imana, rimwe na rimwe tugiye duhagarika guteranira ku ikoranabuhanga, maze tukongera tukaza tugasenga imbona nkubone. And if that's your conviction, do what's pleasing in God's sight. Ariko ku mutima wawe kwemeza kose ukora ibishimwa imbere y'Imana. Ihame rya gatatu ni ukwizera. None Imana ntabwo ikoresha ijanisha. Ibyo narabibabwiye. Ariko abanyamibare ntimunyumve nabi, kuko Imana nayo ari inyamibare. Ariko iyo Imana ivuze ngo wizere n'umutima wawe wose, ntabwo iba ikubwiye ngo wizere 99% n'ibice 99% maze ngo ihite ibihwanisha n'ijana ku ijana. Murabona ukwizera k'ukuri gusa nko kutagira icyo umuntu yitaho. Mbese turi kumwe. Ukwizera k'ukuri kuboneka muri Bibiliya ntabwo ndi kuvuga kwigerezaho, ahubwo ndavuga kwizera k'ukuri gukunze gusa nko kutagira icyo umuntu yitaho. Jesus said, I am the way, the truth. Yesu Kristo yaravuze ngo, ni njye nzira, ukuri n'ubugingo. Uwivugiye ubwe ko ari ukuri, aratubwiye ngo, nugira icyo usaba, ntukajye ushidikanya na gato, uzagihabwa. Ariko kandi yaravuze ngo, ujye wumvira. He also said, yaranavuze ngo, amagambo ye yagume muri twebwe. Yanabwiye Salomo ngo yandike atubwira ati, uwiziba amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe na ko ni ikizira. Ibyo byose ugomba kubihuriza hamwe, kugira ngo usobanukirwe neza amahame y'isengesho rifite imbaraga. Ngiye kubabwira ihame rya nyuma, kuko ubu turi kwegereza umusozo. Tujye mu rwambere rw'Abatesalonike igice cya gatanu, dusome ku murongo wa 17. Ni amagambo abiri gusa, mushobora kuyafata mu mutwe mu isegonda rimwe. Haranditse ngo, musenge ubudasiba. Let's go to Luke 18. Tujye muri Luka igice cya 18 duhereye ku murongo wa mbere. Icyigisho cyacu kiravuga ngo amahame y'isengesho rifite imbaraga. Tujye muri Luka 18 umurongo wa mbere. Are you there? Mwahageze? Haranditse ngo, And he spake a parable unto them to this end that men ought always abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. What does faint mean? Mbese kutarambirwa bisobanuye iki? Don't give up. Bisobanuye kudacogora. Bisobanuye kutareka ibyo wakoraga. Mbaho urugero rw'umuntu utararambiwe, tujyane mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cya 25 twihuta. Genesis 25. Itangirira igice cya 25. Read verse 20 for me. What does that say? Dusome ku murongo wa 20. Mbese handitse ngo iki? And Isaac was 40 years old. Isaka yari amaze imyaka 40 yavutse ubwo yarongoraga Rebeka mwene Betueli mushiki wa Labani umwaramu. None yashyingiwe afite imyaka 40. Mbese turi kureba ku ihame rivuga ngo iki? Tugeze ku ihame rivuga ngo iki? Dusenga ubudasiba. Read verse 26. Dusome ku murongo wa 26. Twite cyane ku nteruro isoza. Haranditse ngo, hakurikiraho umuto azafashe ku gatsitsino ka Esawu bamwita Yakobo. Amagambo asoza kuri uwo murongo haranditse ngo, kandi Isaka yari amaze imyaka 60 wavutse ubwo Rebeka yababyaraga. None rero, niba mwibuka neza, Isaka yashyingiwe afite imyaka ingahe? 40. Mureke dusome ku murongo wa 21. Dufatanye kuwusoma twihuta. Haranditse ngo,
Isaka yinginga cyane Uwiteka kubw'umugore we kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda. Iryo somo rirumvikanisha yuko atari ikintu yasengeye umunsi umwe ngo kibyuke kiba ku wundi munsi, ahubwo yasenze yinginga cyane kandi rwose haciyemo igihe, ndetse ntabwo cyari igihe gitoya. Twabonye ko yashatse Rebeka afite imyaka 40. Noneho ku murongo wa 26 hatubwiye ko Rebeka yabyaye Isaka afite imyaka 60. None ubwo Isaka yinginze Uwiteka imyaka ingahe? Imyaka 20. None iyo Bibiliya ivuga ku Mana, ivuga ko ari Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Abo bantu bose bafite umwanya wihariye mu mateka ya Bibiliya, cyangwa se reka tuvuge ngo mu mateka yo kwizera no mu mateka y'ijambo ry'Imana, niba ari uko byakumvikana neza. Yitwa Imana ya Aburahamu, nyamara habayeho abantu benshi bera, urugero ni Enoki. Uwo Imana yanamujyanye mu ijuru adapfuye ntabwo yajyanye Aburahamu, Isaka cyangwa Yakobo. Ariko kandi ntabwo dukunze gusoma ngo Imana ya Enoki, ahubwo dukunze gusoma ngo Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo. Isaka yasenze imyaka 20 yose yinginga Imana. Ushobora kuba ufite umwe mu bagize umuryango wawe wavuye mu byo kwizera, warangiza ukamusengera ibyumweru 6 ukaba urarambiwe. Mbese urifuza cyane yuko usengera amenye inzira y'Imana? Ugomba kumusengera cyane, umwingingira imbere y'Imana, ndetse ukamusengera ubudasiba, kubera ko Imana izi igihe gikwiriye izazana umuntu imbere yayo, kandi ni igihe abasanga nabo bazaba biteguye. Isaka yasenze imyaka 20. Abraham prayed 25. Aburahamu yasenze imyaka 25. Wowe urasenga icyumweru kimwe ukaba warambiwe. Icyo ndi gushaka kugarukaho gusa ni uko dukwiye gusenga ubudasiba kandi tudacogora. Ntimugire ngo ndikubigisha yuko ibyo musenga musaba byose muzabihabwa nyuma y'imyaka 20. Oya rwose, ntimunyumve nabi. Icyo mbabwira gusa ni ugusenga mudacogora. Hari isengesho Imana yumva uwo mwanya. Iyo usenze usaba Imana kukubabarira ibyaha byawe byose, ihita ibikora uwo mwanya. Iyo usenze usaba guhabwa Mwuka Wera, uwo mwanya ihita itangira icyo gikorwa. Ntabwo mvuze yuko icyo gikorwa cyose gihita kirangira uwo mwanya, ariko Imana itangira kukuzuza Mwuka Wera. Iyo usenze usaba Imana uti, Mana mfasha kubahiriza isabato uko bikwiriye, ihita ibitangira uwo mwanya. Iyo usenze usaba uti, Mana nzamura mu ntera mu kazi, hari ubwo ikubwira iti butegereje. Iyo usenze usaba uti, Mana mpa umusore cyangwa umukobwa dukundana, hari ubwo yakubwira iti tegereze imyaka nk'iya Isaka. Mbese turacyari kumwe? Icyo nshaka kubabwira ni uko tugomba gusenga ubudasiba, kubera ko udashobora kuremerera Imana. Nta nubwo ushobora kurambira Imana, nta nubwo ushobora no kwitera stress bitewe no guhora uyisenga. Icyigisho cyacu kiravuga ngo iki? Amahame y'isengesho rifite imbaraga. Rero dusenga ubudasiba. Twabonye ko urugero rwacu ari nde? Ni Yesu Kristo. Mbese arasengaga? Yego. Yasengeraga mu rwiherero? Yego. Yasengaga n'amasengesho ye bwite? Igisubizo ni yego. Mbese aragusengeraga? Yego. None ihame rya mbere ni ukuguma mu ijambo ry'Imana. Kubera iki? Ni uko ari ryo rizayobora ubwenge bwawe. Ihame rya kabiri ni ukumvira Imana. Yego, kumvira ni rwo rufatiro rwo kubona imigisha y'Imana yose. Ihame rya gatatu ni ukwizera ku rwego rungana iki? Ku rwego nta kintu na kimwe uba ugishidikanya. Ukurikije ukwizera ufite uko kwaba kungana kose, kabone niyo utaba ufite ukwizera kungana n'ukwa Yesuwa wategetse izuba rigahagarara mu kirere. Ibyo byari birenze imikorere y'uko ibyaremwe n'Imana bisanzwe bikora. Yesu yaravuze ngo, niyo mwaba mufite ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mushobora kugukoresha kugakora byinshi cyane. Ihame rya kane ni ugusenga ubudasiba. Mbese usengera iki? Ntusubize. Ariko se usengera iki? Kandi usenga kugira ngo ugende bite? Reka mbabwire yuko nasengeye data umbyara mu gihe cy'ubusore bwanjye cyose, ariko yaje gupfa. Ntabwo nzi ko yapfuye ahagaze imbere y'Imana, ariko namusengeye imyaka irenga 10 nsaba Imana ngo uzamukize kugira ngo azabone ijuru. Niba azabona ijuru cyangwa atazaribona, nzabimenyera ku muzuko. Ariko nasenze imyaka myinshi irenga 10 nkora nsaba Imana nti unkirize data umbyara ku mubiri. Senga ubudasiba, kandi wibuke yuko Imana atari yo nkomoko y'urujijo, ahubwo ni Imana isubiza ikurikije ubushake bwayo. Rero ukwiye gusenga ubudasiba. Reka mbabwire irindi hame rivuga ngo ugomba gusenga mu izina rya Yesu. Yesu Kristo yaravuze ngo, ibyo muzasaba byose mu izina ryanjye muzabibona. Igihe cyose igitambo cya Yesu kitari mu masengesho yacu, nta kindi njye nawe Imana yadukorera uretse kuturimbura. Reka mbisubiremo.
igitambo cya Yesu Kristo kiramutse gikuweho hagati yacu n'Imana, nta mugisha n'umwe mutoya cyangwa munini ushobora kutugeraho, kuko twebwe ubwacu mu bunyacyaha bwacu ntabwo dushobora kwemerwa imbere y'Imana. Ibyo tubona byose tubikesha ikaruvari, ubwo ndavuga imibereho, ugupfa no kuzuka bya Yesu Kristo. Iyo niyo mpamvu yonyine ituma umunyabyaha abona umugisha w'Imana kandi agakomeza kubaho. Bityo rero dufite amahirwe yo kugera imbere y'Imana ku bwa Yesu Kristo. Icyo dusaba cyose tugomba kugisaba mu izina rya Yesu Kristo. Dukwiye gusaba Imana, kandi Yesu Kristo yaratubwiye ngo mugomba gusenga mu izina ryanjye. Ubwo ni ukuvuga ko ugomba kwemera igitambo cya Yesu Kristo ko ari cyo rufatiro rwonyine rw'agakiza no gucungurwa kwawe. Ni bangahe muri mwebwe mwifuza gusaba Imana muti dufashe kugira ngo dushyire mu bikorwa aya mahame? Mwazamura ibiganza byanyu, mureke dufatanye gusenga. Do we all pray for other people? Mbese dusengera abandi bantu? Yego. Mbese ni ngombwa gusengera abandi bantu utirebaho ubwayo gusa? Yego. Elena White yaranditse ngo uburyo bumwe bwo kunesha igishuko ni ugufasha bagenzi bawe barwana n'icyo gishuko ubafasha mu buryo bwiza. Rero mufasha abageragezwa, kandi aho ngaho namwe muzahahererwa imbaraga. Ngiye kubabwira amagambo makeya yanditswe n'umuhanuzi w'Imana. Acts of the Apostles, page 564, paragraph 1. Mu gitabo byakozwe n'intumwa, page 564, igika cya mbere, hari amagambo ahanditse. Igika cya mbere haranditse ngo prayer is heaven's ordained means. Isengesho ni uburyo bwashyizweho n'ijuru bwo kugira ngo tubashe kugera ku nsinzi mu ntambara turwana n'icyaha ndetse no mu kubaka imico iboneye y'ibya mwuka. Prayer is heaven's ordained means. Haranditse ngo isengesho ni uburyo bwashyizweho n'ijuru bwo kugira ngo tubashe kugera ku nsinzi mu ntambara turwana n'icyaha ndetse no mu kubaka imico iboneye ya Gikristo. Mu gitabo inama zigirwa itorero, page 294, isubiye kabiri, Ellen White yaranditse ngo prayer is the most important exercise of the soul. Isengesho ni wo mwitozo w'ingenzi cyane w'ubugingo. Child Guidance, page 518, paragraph 1. Mu gitabo Child Guidance, page 518, isubi ya mbere haranditse ngo the idea that prayer is not essential. Igitekerezo cyo kwibwira ko isengesho atari ikintu cyangombwa is one of Satan's most successful devices in ruining souls. Ni kimwe mu bikoresho bikomeye cyane Satan akoresha mu kuzimiza ubugingo. Reka ayo magambo nongere nyasubiremo. Mu gitabo Child Guidance cyangwa se ubuyobozi bw'abana, page 518, isubi ya mbere haranditse ngo the idea that prayer is not. Igitekerezo cyo kwibwira ko isengesho atari ikintu cyangombwa ni kimwe mu bikoresho bikomeye cyane Satan akoresha mu kuzimiza ubugingo. I've met people who say, why do I have to pray? God knows what I want. Nagiye mpura n'abantu barambwira bati impamvu ituma nkwiriye gusenga ni iyihe? Bati Imana izi ibyo nkeneye byose. Abo ngabo baba bamaze kugwa mu mutego wa Satani. Igihe bibaza bati ni ukubera iki nkwiriye gusenga? Bati Imana izi ibyo nkeneye byose. Mbese ni ukubera iki Yesu Kristo yasengaga? Niba Yesu Kristo yarasengaga, njye nkeneye kurushaho gusenga. Rero muri Child Guidance, page 518, ku isubi ya mbere haranditse ngo igitekerezo cyo kwibwira ko isengesho atari ikintu cyangombwa ni kimwe mu bikoresho bikomeye Satan akoresha mu kuzimiza ubugingo bw'abantu kandi kikagera ku ntego. Let's pray. Mureke dusenge. Data uri mu ijuru, we thank you for the example of Jesus Christ. Tugushimiye kubw'urugero rwa Yesu Kristo. Tugushimiye kubw'amahirwe meza waduhaye y'isengesho gutuma tubasha kuvugana nawe, wowe wari mu isanzure ryose. Data, ntabwo nshobora kugenda ngo ngiye kuvugana na Perezida Biden uko niboneye kose. Utuye mu Bwongereza nawe ntabwo ashobora kugera kuri Minisitiri w'Intebe uko yiboneye kose. Ariko nshobora gupfukama cyangwa se nkaba nicaye cyangwa se nkaba ngenda cyangwa se nkaba ndi gukora ikindi cyose mbasha kuvugana n'Imana yaremye ijuru n'isi, kandi ibyo nkabikora binyuze muri Yesu Kristo. Turagushimiye Mwami kubw'icyo cyubahiro waduhaye, kandi ubwo tugusenga uyu mwanya turakwinginze Data mwiza ngo tubabarire aho twakoze ibyaha hose, utubabarire aho twasenze hose tunyuranyije n'amahame ya Bibiliya. Ubwo tumaze kumva icyo dukwiriye gukora Mwami mwiza, ndakwinginze ngo imibereho yacu yo gusenga ibihuje n'amahame yari mu ijambo ryawe, kugira ngo ubashe kutwereka ububasha bwawe ndetse no kuduha umugisha wawe. Ukore kuri buri wese udukurikiye Mwami, yaba bari hano no mu buryo bw'ikoranabuhanga. Uhire abashyitsi bose ndetse by'umwihariko uhire abana batoya n'abasore. Ubwo tugiye kuva aha ngaha twerekeza ahatandukanye, uduhe kuba bera mu minsi irindwi yose, uturagire kandi udukoreshe kubera abandi umugisha. Tubisabye mu izina ryiza rya Yesu Kristo, kandi ubwoko bwawe bwose buvuge buti amen and amena amena.